Ntago byemera? Ntago byemera. Ariko nawe senye please. Ah usenye kuki Josiane utemera gatanu? Ntago byemera kuko nzi ko umuntu aremewe. Uzari gene twaye se? Yibyanze. Divorce iragitwaye cyane, divorce ni icyaha. Ariko usubwoza divorce na kangahe? Reka ngusuze nkwifurize ikaze ku Isimbi TV udukurikiye none ahanizere yuko umeze neza ibice uherereyemo bitandukanye waba uri mu Rwanda waba uri hanze mu bindi bihugu birimo abantu bareba ibiganiro dukora ndakwifuriza kugirirwa neza ndakwifuriza ibihe byiza niba bitameze neza wizere usenge umve yuko nyuma yuko uyu munsi bitagenze neza ejo bigomba kuzagenda neza uko byagenda kose ushobora kuba utabyizera cyangwa ubyizera ariko nzi neza yuko ntabwo bihora ari bibi igihe kiragira bigahinduka wowe ntucike intege gusa kigerageza uri mu cyari cyo cyose biraza kugenda neza muramubona yitwa Josiane Igihozo twaganiriye nawe ariko nanone hari ijambo afite ryo kubabwira kandi ryiza Josiane umeze neza yego ndashimira imana sabe urasa neza yego urakoze cyane kubera icyo ushimira imana ndashimira imana ko ndi muzima ndashimira imana kubwo Imana impaye umugisha nk'abangeza ahangaha ndashimira Imana kubw'uko yampaye abantu ndetse nawe kakuma sabeye sababwa icyubahiro ni ukuri nibyo ngibyo tugiye kuganira na Josiane nk'uko nabandi tuzajya tuganira ku ngingo zimwe na zimwe zigamije gufasha sosiyete cyangwa kubaka umuryango muri rusange tugiye kuvuga ku kintu kijyanye n'umuryango nk'uko bisanzwe ariko kubyafasha umuntu yabo umugabo umugore cyangwa umugabo kuba yaguma mu rugo ntibimeze neza ariko kandi ugomba kugumamo wabigenza gute ese divorce niyo ya mbere ese gushaka abantu babagira inama niyo ba mbere ese gusenga niyo bya mbere ese impamvu ni nyinshi cyangwa se ingingo ni nyinshi z'ibyo umuntu yakora araza kudufasha nk'umuntu usanzwe nanone abifitemo experience murabyibuka umugabo yaramutaye amara myaka irindwi atari mu rugo aza kugaruka barasubirana hari abambwiye batari ko wazaganirije bari abantu kumva ukuntu bimeze ntacyo turaza kubigeraho Josiane bitameze neza mu rugo umuntu yabigenza ate sibe ngiye cyo naheraho nuko yasenga icya kabiri nuko yihangana sabe nanahantu uzabona buri yahameze neza ntaho ubuzima ubundi nuko yihanganira na sabe iyi imana iguhaye urugo umugabo cyangwa umugore uriya n'umwana warizwe na nundi muntu ntagari we wamwirereye hari binazazana bidasanzwe utamenyereye ni ngombwa kumwihanganira icya kabiri ni ukuganira genda umwigisha atahasi ibyo ibi birabangamye kubera impamvu y'iniyi gahoro gahoro uyu munsi ntabyumve ariko gahoro garagenda byumva icya gatatu ni kwihanganirana ndetse no gusenga Imana sabe nibyo byonyine nge mbona byashobora urugo yego tutatangira ikiganiro neza se ngo tukinjiremo hari icyo wumva ufite wabwira abantu kihariye kuko ngiye ikiganiro cyanjye ndashaka kutakivangira hari icyo ufite wumva ushaka kubabwira swati ishimwe ikintu runaka wateguye cyo agace tugiye kwinjiramo nakanjye sabe ikintu ufite kinini nabwira abantu ndashimira cyane abantu bo ku Isimbi kuva mbamenye bambaye hafi abantu bambaye hafi bikomeye cyane mu bikorwa ndetse no mu magambo bakanyirika ko turi kumwe bakampahira bakangurira imyambaro sabe ubu nuko nambaye n'umuntu wampaye impano arambwira ati Igihozo ngo nduko ni wambara aranyambika ibi bintu si bikomeye koko urumva rero ndamushimiye byumve imana y'amahoro imuhi yo nayihaye imana yanjye imana ihabwa icyubahiro kandi cyinshi kandi nawe ahabwa umugisha w'imana harimo n'abamagaye bangurira amafi barambwira bati yo buhamye bwawe wakoze iya tu wakoze ku ifi twumva turababaye benshi bangurira amafi bati mbabari ruha amafi gusa umuntu akamamagara ari kurira ati mbabari rugura amafi yonyine yego sabe cyane nuna yasize mu rugo Nibyo ngibyo rero ibaho umugisha ndabashimiye n'ukuri wampuje n'abantu bo mu mugisha kandi bo mu maro kandi bambwira batubigenza utya uje ugenda gutya uje utwigisha kuri ibi ibintu nk'ibyo ngibyo byose kandi ndabishimira kandi nawe baragushimira yego nibyo ngibyo mukanya arimo atubwira ati ariko by the way muramubona gutya yambaye ni umuntu umwe wamurebye hano mu kiganiro amubwira ati genduse neza mwizina rya Yesu Kristo nijye nginyuma kanya wari urimo uravuga uti kwihangana igihe byanze ugomba kwihangana ubundi ugasenga hanyuma Josiane hari umuntu uba warihanganye bikanga kwihangana umuntu yihangana kugeza ryari mu rugo sabe umuntu yihangana kugeza Yesu agarutse
Yego, kubera urumva Imana ijya guha Adamu Eva yaramubwiye ngo nakara ku mumara yawe akagufuka ko mu magufuka ntiyigeze mubwira ngo ni igikarito cyangwa ni ibyatsi ngukoreye mu muntu cyangwa se n'umugore ngukuriye mu giti yavuze ko arakara ako kara rero nawe yukabuze ububuza akara nawe ugenda utuzuye rero bivuga ngo ugomba guhorana urwo rura rwawe nubwo rwarwara ukumva ko ari urura rwarwaye nanone kandi umugabo ni umutwe uwo mutwe wawe nawe nibwo utameze neza nawe ugomba kugumanuka ukarwaza urarwaza sabe urarwaza kuko hamwe no gusenga no kwiga aja komeje kuremba bikanga urakomeza ukarwaza sabe none se ko umugabo ari umwe sabe rega buri umugabo agomba kuba umwe cyangwa umugore agomba kuba umwe mu buzima bwawe burya niyo ugiye gushakashaka n'undi muntu n'ukuri n'ubundi ntago biba biri kriya ntago biza kubasawa simba nizeye neza ijana ku ijana kushobora kugenda n'ubundi ngo bake bifate n'ubundi uhora wumva ufite impungenge ari n'ubushatsi ahora gufite impungenge avuga ati n'ubundi ejo nejo bundi uriya n'ubundi yaje avuye ku wundi mugabo n'ubundi ntashobotse kuko icyagutandukanije n'abandi cyagutandukanya n'uyu ese sabe uzahora mu ngo undi se wa kabiri we niyanga nange ndabikubajije uzabigenza tuzashaka undi wongera ushaka undi biterwa n'amahitamo y'umuntu numva washaka uwuhisemo kugeza igihe urukweto ruzabonera urwaro yewe sabe we Yesu yazarindaga urukweto yabagabo n'abagore ntago no mu mutima wawe ntago byazaguhira ntago umutima watuza sinzi abari kunyumva ko babyumva wahora ushaka umutima ntago watuze none se ejo bundi naganira n'umugabo witwa Edika Moso nawe arasenga kandi ndumva umuzi we yaravuze ati ngiyewe nawe byamubayeho ashaka umugore wa mbere ntibyagenda neza baratandukana nabo ari ngombwa ko twijije muri histoire yose hanyuma aravuga ati ni kwa kundi utekereza ko wabonye urubavu rwawe ariho urubavu rutari bucomekemo neza ngo bihwane rwa rubavu nyine rukujyemo bime bimahwi niyo mpamvu byananiranye ati urugo rubavu ntirwaro rwanjye nagombaga gushaka urwanjye nyine rukwiriyemo nta gihe se umuntu ashaka gushaka urubavu rutari urwe bikaba ngombwa ko usubiramo kajya gutoranya neza aho ngaho ko ndi bugusubize sinzi uko abantu baza kubyumva ariko birashoboka ushobora guhitamo urubavu rutari urwawe ukibeshya tayari wibeshye mu mahitamo ariko sinkwemere ngo uraza kongera ujye guhitamo undi ntago bibaho none si sabe ese ubundi wagize ngo uzabona umuntu wujuje byose uriye koko yarakubwiye ngo nahisemo ubu noneho ni mahwi hari ibindi bintu nawe atujuje ahubwo edi tumuvuge kuko ari buvuze yihanganira akavuga ati yana shaturiya wenda we ntasakuza ariko nawe afite utundi tuntu gusa ndihanganye uko niko ari kwihanganira na wa wundi kuko byanga bikunda sabe ntago uzabona umuntu ijana ku ijana uko ubyumva kiri kutuye mu ijuru nyine ukabwira Imana ngo ndemere uyu nguyu umeze nk'uku nguku hari ikintu njya mvugaho njya ntekereza ariko ntago urabona Imana iri mu mugore sinzi niba nahasoma mu itangiriro itangiriro ibice byaho ni bibiri umurongo 18 Imana ire mu mugore yasinzirije umugabo witwa Adamu iramusinziriza imukuramo urubavu irangije ngirurema umugore iramukangura iramubwira ngo nyirira mu mwereka uwo mwanya ahita avuga ngo uyu ni umugore njya ntekereza ko icyatumye Imana isinziriza uyu mugabo nuko yangaga kazahitamo nkuko ngo kuri kubivuga uyu mugabo yaza kubakanuye Imana ikamuremera umugore amwegereye ubivugisha ukuri akaba kanuye sinzi impamvu Imana yamusinzirije ariko ngiye uko nibwira uko icyatumye imusinziriza nuko yariski yiza kumuremera umugore akanuye ari nka hariya nyina ari mareba kuko uyu muntu Imana yari yaremye nawe yarameze nk'Imana subizi yari kuzajya avuga ati hari ushyizeho amaguru manini gabanyushireho duto tw'iminyafu kandi nanone mugire muremureho gato wimugira mugufi yasabe nibyo yari kuzavuta aho ngo kushyizeho amatama urabizi nyine ko hari igihe umuntu aza n'umuntu ugasanga ni mwiza ariko yashyizeho nk'amatama yari kuzajya ivuga ati ahangaha nanone nawe umugizi inzobe cyane ngira imibiri yombi shyiraho amataye mo gatoya ongera ugabanye ku buryo bwari kurinda bwira uyu muntu Imana itararangiza kurema uyu mugore nicyo cyatumye Imana imenya ubwenge iravuga ati uyu muntu nawe uyu mugabo ndamuzi aravuga bikaba ukoye n'ubundi niwe wise amazina zire ya nyamaswa kandi namaze kumugira nk'ishusho yanjye ubwenge bwe n'ibitekerezo bye bimeze nkanjye Imana ifata umwanzuro wo kumusinziriza iramurema akangutse ugasanga niba ari ibere rinini ni iryo ryicayeho niba ari mu nda hanini yego nyine ubwo naho niba ari akabavuga ati ubwo nuwo ntabyo kongera gukanura ngo uze kureba ngo uriya ngo afite amaguru manini ngo yaba umugore wanjye yari ayafite niyo mpamvu yavuze ngo yitwa umugore nakara ko mumara yanjye niko yamwatuye nakagufuka ubukwameze kose
nako niba avuga cyane ubwo nuwo nyine niwe imana yakangutse gufite wa munsi rero dushakana wa munsi ureba ujya mu muhanda ukiri umusoro ukajya gushikurambagiza ukarambagiza ugakunda ukagera ku rwego usabye umuntu ukamukwa ukamugasezerana mukabana munzu umunsi mwararanye uriya muntu ugikanguka ukibyuka ukimuriya mu maso nuriya hanyuma se kubera iki ngo zisenyuka noneho bivuze ngo niba umugabo cyangwa umugore batemerewe kureba ku ruhande ntago bajya bahareba se sabireka ngiye nkubaza akantu kamwe none sadamu wagize ngo yashatse eva sangana isawa none se tsagari unaguze ko eva nari we wagiye kuganira n'inzoka akamuzanira kumbuto agatuma bava no mu muri edeni byumvikana ko eva yari yakoze amakosa kandi akabije anamutandukanije n'imana si ritopre ubyumve neza umva iki buremere bwabyo eva yaje asanga adamu abanye n'imana gutya badatandukana asanga nabashuti babana umunsi ku wundi kandi adamu yaratacumura kumana n'umunsi wa rimwe yaryaga ibyo ibiti byose yirinda kubikoraho ariko aho umugore aziye yakoze nibidakorwa ariko eva nago adamu nago yigeze afata umwanzuro wo gutandukana na eva kuki atarongo yundise ngahita avuga imana yari muremeye umwe nta wundi uhari nuwo nyine yari neza ko bari babiri yaba ari benshi nkeka ko uhuye naguye aho nyine yari gushyira n'icyifuzo bwari uburenganzira bwe akavuga ati wenda ndashakisha nundi ariko uwo kunyuma y'ikosa bararuhanye bambari buca bari kumwe aravuga ati nyine ntunze umugore w'umusazi yatinyutse kujya gufata imbuto imana itatwemereye bosi atatwemereye ni nko gutunga umugore wenda kuri kigena avuga ngo mubanye mu nzu abizi ko bosi ari we wabahaye iyo nzu ntimwemere kuyishwa aratura kuyigira iki araranga y'abana barayishwa aratuye nyirinza arabasohoye uteruye ibintu giye ku muhanda uri kumwe wimwuka inabi izo ntege nke yagize nawe wazigira ahubwo aha bayi intege nkeye hamushyigikiriremo none ubwira riri riva hehe kuba uko kureba ku ruhande irari ni umwanzi ni satani akosa be ujye umenya ko imana n'ose naguzi ko nyuma yuko bacumuye aribwo imana yise ivuga ngo wasibugushije cyane kuko satani akomanukiye satani cyo yamanukiye nta kindi yaziye nuko twereka abandi bagabo nuko twereka abandi bagore nuko twereka ko harano ngo umuntu areba kundi mugore ari mwiza ruko ari satani ni abadayimoni none se sabe ufite umugore wawe utangiye kureba nabandi ko nta kibazo yakureba kari mwiza bisanzwe ni bisanzwe nkuko nange navuga runaka wenda afite umugabo mwiza ariko simvuze ngo ninjiremo mvuge ngo yaba yarabaye uwanjye tayari wagiye ibyo rero nubundi nana buwawe nuna mwifuza uriya wundi niyo yabo wawe nubundi ntaguzanyurwa nundi na wazaza kuko nyine ubyara abakobwa aracyahari beza ubyara abagabo beza aracyahari ubwo se uzabivamo uzarinda usaza ukivuga ngo uriya ni mwiza uriya ni mwiza niyo mpamvu wagayisemo sabwo nyine niba nacyo bitwaye nyine ubwo ndimo ndabaza ndavuze nti byaba bitwaye iki byaba ari ikibazo cyaba ari ikibazo ugiye ushaka abagore batatu bane batanu batandatu cyangwa abagabo barindwi umunani yewe waba ushagara isi ubwo nk'abo bana isi ubwo waba uri muganahe njyewe mbona nyine ni icyaha nk'uko bisobanuye umuntu yakumva ko ushobora kuba utemera ko abantu mu gihe bananiranywe mu rugo umugore ashobora kugenda akishakira undi mugabo agasaba gatanya ku wa mbere ntago byemera ntago mbyemera ariko nawe senye please nawe senye kuki Josiane utemera gatanya ntago mbyemera kuko nzi ko umuntu areme uzari ikintu twaye se ibyanze divorce iragitwaye cyane divorce ni icyaha ariko si ubwoza divorce na kangahe nyine ushobora kudivorce no wa mbere wa kabiri bikazaba karama oya sabe njyewe divorce ntago nyemera kuko imana irema umugore nta hantu namwe nigeze mbona iremera umuntu abagore babiri cyangwa batatu imana yari kubwira adamu hariya rekamba ariho nkomeza gutinda ikamubwira tudure nkuremeye na reserve harahirya ikamubwira tudure nshyizeho undi mwene wabo na Eva nubona bitavamo kuko mise mbitekereza nge nk'imana mbonye ko byazanga nibiramuka byanze uzafatire naha ngaha ntacyo bitwaye ariko impamvu imana itaremye undi mugore uwo munsi irema yaremye umugore umwe divorce rero nukunanirwa kwihangana kunanirwa kwihangana n'icyaha kwihangana se suzi ko ari imbuto y'umwuka iri mu mbuto z'umwuka ubwo ni urubuto ruba rwakunaniye none Josiane umuntu uri muri iyi si ko ari butahise nta muntu wahisemo kuyibamo kandi iyi si yuzuyemo ibibazo kandi ibyo bibazo nibyo biba bifite abo bigomba kugeraho uko byagenda kose none ibyo bibazo birakunanije bitumye nyine wowe n'urugo rwawe bidakunda usabye gatanya bibaye ni gute bibaye icyaha bibaye icyaha ku mana ariko ku bantu ntago nzi icyo babitekerezaho kuko umuntu nta nubwo nanjye ndi bubacira urubanza nta muntu nshiriye urubanza kuko umuntu wese afite uko abanye n'imana afite ku divorce none ejo agasaba imana imbabazi afite uko bakwiyunga
icyo cyumve neza uyu munsi wa divorce yaje ugasaba imana imbabazi kubera ko mufite ko mubanye n'imana ariko umenye ngo waguye mu cyaha cyo kunanirwa reka mfatire muri experience yawe nibwo biri bugende neza umugabo gihe kimwe cyagihe yaragiye nyuma imana iza kumugarura nko kwabidusobanuriye ese ubu ngo yongera akagenda nabwo wakwihangana cyane burundu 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 n'imana irabizi nakwihangana paka kubera sabe nabwo ntago kubera ko yagarutse ruko nari narabuze abandi nkumve neza ntago naburaga abane leta ariko ku mutima wanje numvaga ngiye gusa n'abankozi icyaha nkumva sibyo pe mutima wanje n'umwuka w'Imana uba muri ngiyewe niyemeranwa na divorce nubagiye wakwihanga ubafashe inzira ngatahanga sanga yagiye nababara nkarira nyine urabyumva umbasubiye mu buzima butanyoruheye nkuko nabivuze ubushize niba byoroshye kwibana ya kandi nta nubwo byoroshye kugoragoza umuntu nabwo ntibikundi umutima urakomereka ariko umutima ugomba gukomereka n'umubiri ugakomereka ariko mwuka wiruri muri ngiye warakomeye kuko nkomeje urugendo ibi rero ni ibintu bigomba tugomba guhura nabyo mu nzira erega sabereka nkubwire kuba mu buryo bwo gusenga bwo gukizwa cyangwa kubaho uri umukristo ni nzira igoye ni nzira nyine itarimo ruhogera ngo weme wiyemere gukora byose Paul yaravuze ngo byose turabyemererwa ariko siko byose bitugirira umumaro ubundi ndabyemerewe nta kintu byanwara ariko ku mutima wanje ni imana namenye ntibinyemerera harabavuga ko ari imitekerereze y'abarokore ngo irimo ubushishi kuko hari benshi batanga ubuhamya bakavuga ko umugabo yarankubise yankubise imyaka 2 3 4 5 ndakomeza ndihangana bamwe bakavuga ko nyine ari ibintu bidakwiye turi mu iterambere nta mpamvu yuko gukubita ngo wihangane nta mpamvu nta mpamvu Josiane we ni ibiki bigutera kwihangana kuko hari umuntu n'amara kureba none ahangaha wenda nawe wananiwe arimo aravuga ati why not ntakora divorce why not nta musiga kuki ntakwishakira abandi kuki ntasubire wacu wowe ni iki ku mutima wawe kigufasha sabe nanone uvuza kanu nubushize kandi wakavuze ndongera ngasubiremo ku nkoni bwo sinjya ngira ikintu nongeraho entre parenthese na kintu mvuze ku nkoni kuko inkoni ziva byara n'urupfu ni ibintu bikomeye na kintu subiyemaho ariko kwihangana gutera kunesha impamvu njyewe numva ntabikora icya mbere ni urukundo namukunze ukurukundo nakunze umugabo wanje kuko ntago ntekereza ko nabona urundi rukundo nongera gukunda undi sabe jyewe njyewe gihozo numva nundi mona ndraze nta mugirira icyizere se nago byaza nago bimbamo numva muri njyewe narahamije ko tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse atari yapfa rero cyangwa ngo mpfe nta kintu cyanandukanya nawe we antaye akagenda Yesu bo mbonye hari byananizaho nakomeza nkihangana ndetse nkanamukwepa nkwepizo nkoni ariko nago navuga ngo ngiye gutandukana nawe ngo mwoze urugendo rugenda ngo ngiye gutandukana nawe we ntago byagera ku kigero cyo kuruvamo bahukana ni wakwawe kwahukana nago nabikora ngiye wariko nta muntu mbibujije wihanganye bikananirana ku giti cyawe byabaye urihanganye umwaka wa mbere wa kabiri urananiwe ntabwo wasubira iwanyu sabesha kuri kumbaza ibintu bikomeye ntabwo nasubira iwacu ntabwo nasubira iwacu kuko bibiliya iravuga ngo azava iwabo kwa mama we ajye asanga umugabo we bombi babo umubiri umwe ubwo se nasubira iwacu nduhe mubiri ko ntakiri uwabo ntago ndu nuko muri bible bibagiye bakano kuvuga ngo igihe byanze ukaba ubwo rero niba barakibagiwe sabe ubwo nibyo nyine niba gashyiramo se bonza bikora ariko bataragashyiramo ngo twabaye umubiri umwe umubiri wanje nimubura byananije nko kurwaza ukuboko kukarwara kanseri bakagukeba bakakujugunya ariko bataraguta nzagomeza mbabarane nuko kuboko sendagira ngo ngasobanurire neza Bibiliya iravuga ngo tubaye umubiri umwe. Sabe si wubatse ubwo mubaye umubiri umwe. Umubiri umwe bashatse gusobanura abaye nk'ukuboko kwanjye cyangwa abaye kuguru kwanjye yinjiye mu ngingo zanjye. Ndakurwaye ku kuboko. Mu by'ukuri wenda ngo ngwaye indwara kanseri niyo nabonye babaza. Ni kanseri. Irakomeje irandiye irandiye. Ubundi uretse kabaye umugabo wawe ubushobora gutoroka ukagenda. Ubundi bibaye nk'ukuboko. Wahita ugenda ukabwira ngo ni muguce mukujugunye. Umenye ko nubwo baguciye kugira ngo sabe imana izongerere mu rundi rugingo rwitwa ukuboko izaba ari pirate bivuze ngo
ushatse umugore umugabo wa kabiri nabyo yabari pirate ntago biba original ndugu yango buri umuntu ukoze ubusugi ni ukuzi ntago yororojinari buryo umugabo wawe ni wa wundi wa mbere wakwisa umugabo wakwisa umugore akakubyaza umugabo wawe ni wa wundi wa mbere rwose pe n'umutima wanje wose ndabihamye niwe mugabo wawe niwe mugore wawe ushobora kujya mu isoko ugashaka pirate ukagura pirate ukamo rwose bwana ugura pirate mbere twari n'abantu bagira isimbura ngingo isa nakaboko neza cyari umuntu nasuhuje neza mbona niko ariko negerera arambwiye tuye ntago ariko na hose wabireba ukabona birahuye ariko nyine ndavuga ushobora kujya mu isoko rimwe ugiye guhaha ukazana pirate ukazasubira kugura original wamaze kubona ko wibeshye original ni imana igitanga rero nicyo kibazo nta wundi nta n'umuhanga nta n'umuzungu urabasha kurema undi muntu ngabe yaduha original cyangwa urundi rugingo ugiye wateye intambwe nabi mu rushako bivuze ngo byakiye ahubwo ako kantu mbajije ahubwo ikintu kigomba turabibwira urubyiruko abasore n'abagabo nimwongere mube maso aya urubyiruko abasore n'abakobwa nimwongere mube maso kuko iyo wibeshye mu rushako sabe gusubiza inyuma filime niba hari igikomere kidakira n'urushako kubera ko urushako sabe niho hantu hanyuma turi tuzava tujya mu ijuru niho hanyu hanyuma tunyura buriya mu busore mu bukobwa ubukivuga uti ndacyakeneye nzabanzana nashake iyo winjiye mu rugo rero igisigaye no gukorera ubugingo bivuga ngo niho hantu hanyuma iyo uhibeshye gusubira inyuma ukongera ugakosora ibintu byanze ntago bikunda ushobora rero kwibeshya tuvuga iyo umuntu agiye kugura inkweto sabe akagenda tubigeranye n'urukweto akagenda kigera inkweto akagiye usanga akakweto ari keza ariko katagukwiriye tuvuga ati ariko kanga kanakanyurana ahantu urugacometsemo urakambaye uyu munsi waduhaye pe turakureba tukabona urakeye kubera agakweto wambaye ariko mo imbere amano arimo arakurya ubwo ni rwa rugo rwatangiye kukubihira nyamara ubireba inyuma arabona ari salama n'iyo nkweto wayikuramo ukajya kwambara iyindi ntuburi nkovu zikwerekana ko cyakirenge cyababaye nubwo rero uyu muntu yajya gushaka undi nta buri nkovu zimwerekana ho cyakirenge cyazankweto cyazacyagiye rero navuga ati waribeshye hanyuma se nayo watubwiye ko wagize ibikomere mu rushako cyagiye cyose bikomeye cyane unabisubiyemo bikomere byakijijwe n'iki icya mbere ni ukubabarira kubabarira umuntu niki gituma ubabarira umuntu nk'uwo icya mbere ugomba kumenya nyine ko wararwaje kubabarira no kwibagirwa warababariye gusa ndanibagirwa sabe njye uyu ndebe ubona meze nk'umuntu wibuka nta na kimwe nibuka habe na gitoya kubera sabe nyine narababariye ndanibagirwa kubera cya mbere namenye ko atariwe uyu muntu tubana dutangira kudaragana ntago yari mubi umwaka wa mbere tubana mbyara umwana wa mbere ntago yari mubi sabe mbyara umwana wa kabiri nari nyirishe rishushu baby angaburira uko ashoboye nta kazi nagiraga ahubwo ikintu kitwica mu buzima ni ukugaragaza yuko uyu munsi ubonye imbaraga we mugore zikugaragaza yuko ukaze ukibagirwa ko hari aho yakuzamuye nawe yigeze kugufasha sabe ngiye umugabo wanjye impamvu yatumye mubabarira yigeze kuntunga imyaka itanu yose nta kazi ngira mba mu rugo muri iyo myaka yose twabanye bwa mbere nta kazi nagiraga mba mu rugo kuhera ku mwenda w'imbere kugeza ku byo kurya anyishyurira inzu akora buri kimwe cyose sabe uwo mugabo yaranyangaga ataha saa sita na nimugoroba akaza kurya atambwira nabi ntari numva n'ijwi rye ngo asike cyangwa runaka ugusuye umuntu yaranyangaga ahubwo ahuye n'ikibazo hanyuma kuki yakubwiye se ko ari iki cyatumye agenda niho nabitubwiye nawe ubwe arakubwira ati ntago ngiye mbizi nibyo bibaho sabe nuvuga ngo akubwira se ko bya ariko si sabe buriya ntabwo wemera ko umuntu rwose neza neza ushobora kuva ahangaha ariko wenda ntabwo ngereranyije wowe nk'umuntu ushobora kubura uyu munsi yari muzima ejo mu gitondo ugasanga ubwonko bwe bwatorunye ukabona hari ibindi bintu ashobora kuba ari imbaraga mbi zahuye nawe kuko kuri iyi si turiho hari ibintu byinshi ashobora kuba yahuye n'indi myuka ashobora kuba yahuye n'abarozi ashobora kuba yahuye n'abakonikoni byose birashoboka ntawe nshinjije ariko umuntu ashobora kugenda ari muzima yagaruka akagaruka atameze neza njye mbona ari iyo ndwara yahuye nayo yahuye n'icyo kibazo hagaruka atakinyibuka kuko ntiwibaza ukuntu yari atuye I Kanombe njyewe ntuye igikondo sabe nta na rimwe yigeze asura n'umunsi wa rimwe ngo azareba abana yasize twajyaga duhura mu nzira ari mu modoka nziza nkamusuhuza akansuhuza ngo amwe ati wamaye n'ibihumbi bibiri akambwira ati wapi ati ndayafite atariko ati nzayazanira rimwe ngarutse gutyo sabibaze metse abana be turashonje nawe ubwo we duhuye unzi mwagusaba igihumbi we nashonje wakima ariko witwabyaranye akambwira ati nzayazanira rimwe yewe ngarutse wigira umururumba nzayazanira rimwe buri munsi akaba ari kambwira
akatsi imodoka akagenda nanambe na rifuti uwo muntu ni muzima ese wa mugore wamugutwaye waramubabariye cyangwa yagusabye imbabazi yigeze kunyandikira message kera ariko kera nari ntanze ikiganiro ku mucyo ubona nari ntanze ubuhamya kuri radio mucyo naye ntarajya no ku mateleviziyo ahita nyandikira message arambwira ati please rwose umbabarire ya ndamubwira ati rwose narakubabariye byaranarangiye nari muzi ku mafoto ntari nanamubona visa physically ngo mwitegereze neza kuko cyagiye yaje namubonye ari bwari bwije mukabwibwiye ari no mu modoka nago igeze avamo ngo menye ukongana ibyongera kunongera kumubona nyina nyandikiye gutya aransobanura message nange ndamusubiza narakubabari kandi koko naramubabari subwo sabe namurakarira nawe regasiwe ni igicuku umuntu abayahuye nacyo yese nibyo ngiyibyo mwabyumvise impamvu Josiane atemera divorce arayabasobanuriye niba munyuzwe murabimubwira niba mutanyuzwe nabyo n'uburenganzira ijana ku ijana mukamuhata comments hanyuma tugana ku musozo ni nk'ikiye kintu cyangwa se nabyita nk'inyigisho nto mu minota nk'itatu dusigaranye biragoye ariko nyine uko byagenda kose nkeka ko ufite akantu gato ushobora gusangiza abantu nk'inyigisho ku kijyanye n'urugo cyangwa se urushako muri rusange Josiane uragafite hafi ya mu minota itatu se navuga ngo urushako icyambere n'ukurwereka imana iyo ugize umugisha ushaka umugabo ubundi urushako n'ishuri rirangira nyiraryo yapfuye ntihazagira umuntu kubeshya ngo bimeze neza ngo hari abantu benshi tubaze imitwanira kwambwira ko urugo atari ishuri ahubwo ngo urugo ngo nyine ngo ni ubuzima busanzwe ujya urugo n'ishuri rirangira nyiraryo ahubwo yanapfuye nta n'umuntu uzabona biri clear umva ukuntu urugo rumeze akantu kamwe nabasangize kugira ngo urugo rugende neza sabe icyambere nukwihanganira ingeso za mugenzi wawe ukiyakira ukanyurwa kuko hari abantu twibwira ngo babaye muri paradiso njyewe nigeze gusura nkagira ngo ni muri paradiso naho nuko yihanganira ibigavu bya mugenzi we suko yejejwe ari umugabo ari umugore nababanye neza kubera ko yejejwe nubasura nuko batakumenera iryo banga ariko basuye neza ukabaganiriza bakubwira ati ari bideka kereka nk'umuntu ugifite ababyeyi wababaza uti mama cyangwa papa mbwira mama yari mwiza uzasanga mama we yaravugaga cyane uzasanga mama we yarafite ingeso yo gutinda ahantu ariko umuntu ukugenda umwihanganira umwigisha agenda hinduka sabe n'ukuri pe biratinda ariko agahinduka nago ndi buvuge ko bibanguka si kuri twese bibanguka hari uwo wigisha natwe ubu hari ibyo tukiga nanjye mu rugo rwanjye hari ibyo nkiga bitarahura ntago ariko ndabyihanganira kuko nifuza ko papa w'abana aguma mu bana nawe hari ibyo abona tudahuza ariko arabyihanganira kugira ngo tugumane mu rugo nuko bimeze ibintu byose urugo rwose uzabona ubyibushye unanutse abamaze imyaka 50 abamaze 70 abamaze 80 isomo nabaha nuko urugo arukwihanganirana umuntu ukamwiga ukamenya ngo ni wa muntu wawe nyine apfusha amafaranga ubusa ukavuga ati uyu muntu ugapfusha amafaranga ubusa kandi yaregeze kuzajya ndebe ukuntu mwinjirira igihe yahembwe ngenze umudamu kandi ni umushuti wanjye umugabo yahembwe amafaranga se yamara kandi atari kwa mwanzi ahamagara basabye agamagara abandi bantu basaze ibishuti ze bakagura bakarya bagashiduka yarangije umushahara umugore ubu yaramwize iyo yahembwe arangiza gusohoka mu kigo cyaho bakorera umugore yahateye amata akamubwira ati sheri mbabarira tugabane bakagabana baseka akamubwira ati jyana yo ngayo ndakatahana yo ngayo ariko mbere yari agiye kuzicwa n'inzara yari agiye kuzasara rero kwigana mama navuga ngo ni ukumwiga n'undi uzashaka nawe ni ukumwiga kuko nutamwiga ngo umenye ngo hari ibyo agize hari ibyo azamukamo hari ibyo amanukamo hari igihe ushaka nk'umuntu agasanga ntagakunda kuvuga cyane ariko agira akakwiga akakumenyera hari igihe usanga umuntu atavuga ukamwigisha kuvuga hari igihe usanga umuntu ajya mu bagore gerageza umwitambike uhora umwitambika yewe nanagenda agende asambane ariko nako utari wamugiriye nawe wishyiramo imiyaga nyine ngo umwime nunamwima none birapfa burundu gerageza nyine wewe wibitambike ahave hari icyo akoze agende yongera kuri no hanze kabiri gatatu kane shasa be wenyine n'umutima we uzatekereza asanga ibyo yakoraga atari byo wenyine n'ubwonko umugabo waguciye inyuma yagaruka njye mvuze uwanjye simvuze uw'abandi njyewe yagaruka cyane none se ubundi hari turi kumwe sabe ubu hari igihe abisoje ibyo rero nujye kubyishyiramo mu mutwe ngo ndamucunga ngo ndacungana nawe ngo ataza kuba hari umuntu asambanyije uzasara uzata umutwe kuko ubu tuvugana ubu se mama aho uri muri kumwe aje se abishoje wamufuhira gute kandi ugomba kumufuhira nyine ukamenya gufuha
gufuha sabereka tuzabivuga ubutaha ya nago nje ndumva gufuha ya wamufuhira wenda ko hari ibyo wamenye ariko nanone ufite ya makuru nyaya ariko ugafuha ifuheri tumaguma mu rugo sifuheri musohora sifuheri mwiba so kubyimba umutima ahubwo mufuhire umugaburire mufuhire nundi rwose kandi umusasire mufuhire umubwire neza ubwire uti rwose nukuri wamemukiye kandi ababaye pe wanciye nyuma ariko wanci ndabizi ariko nukuri wanje we ntunavuge ngo nuzongere atari yabyivugira wenyine ngavuga ati excuse ko bibintu nakoze sibyo hanyuma ukamubabarira atanabikoze urakomeza ndukira kaza ariko ugashyiramo na responsibility z'ibyo akeneye inkweto zisukuye byo kurya byo kunywa ukamwakira ugakomeza ubuzima ariko akabazi kubabaye kuko bibiri yavuga ngo nubabara ntukarenze izuba kuko uretse n'uyu mugabo uko babaje nundi na mwene nyoko n'umuhungu wawe numwana wabyaye wasanga yabikoze sabe uramugira utese uramwica ahubwo hamwe no gusenga no kwirukana uwo mudayimoni wabinjiriye byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza iyo wasenze okay ngiye niko mbitekereza yiga murakoze yes nibyo ngibyo yari Igihozo Josiane nkeka ko muri iyi minota abashije kugira ikintu ababwira gikomeye mukanya ati nubundi ahantu uri ntabwo uri kumwe nawe ntuzi ibyo yakoze habwo amugani mwihanganire yakora ikosa yakora ibyiza byose byakire wumve yuko ariwe wawe kugita cya Josiane ati divorce sinyemera Josiane reka ngushimire niba nta kindi ufite wakongeraho sinakuniganye ijambo ukabyara ni nkuko umugabo tumufate nko kubyara mu rugo rwawe utwise umwana hita ubifatanya no gukunda uramukunze amezi 9 sabe uramubyaye usanze hari ingingo tujuje sanze wenda ari byatujuje ni wa mwana wenda uri bwiyutumeho uri bwisobeho niko mbigereranyije sabe uramufata umujugu nye uramusubiza kwa muganga se uramutegeka komera se izo nginga dafite urihangana ugakomera kugeza mirere kuko ari n'iyo usanga ari ingingo batazateraho urihangana ukageza ku mirere na mirere ese niba wihanganira umwana wabyaye kuki utihanganira umwana Imana yaguhaye ngo umurere Mwana imana yagwa ibwo nuwo mugabo nyine yamuguhaye ari umuntu ufite ibibazo runaka ugomba kurera ukanihanganira n'ukuri pe kandi wabyihanganira bigashoboka njyewe nago nemera gusenya kuko hari usanga dushyigikiye karande n'iyo myuka ugasanga ushatse uyu n'uyu mirananiranwe n'uyu barananiranwe hari nk'abantu nzi bamaze gushaka nka kane gatanu ese ubwo buzima uzabuhoramo Imana itugirire neza yese abashoboze kandi abakomereza amaboko kandi ababirimo haracyari ibyiringiro byo kuvuga ngo mana mbabarira kuko Yesu ntagaragaruka Imana y'amahoro ibahe umugisha shalom urakoze cyane